Reka mbifuriza kugira ibihe byiza mwese mudukurikiye kuri televiziyo Rwanda mbahaye ikaze ku makuru mu Kinyarwanda ndi Bonaventure Cyubahiro amakuru ya truth tuyahereye hano mu Rwanda tubaga ko Perezida Kagame kuri uyu wa kabiri yakiriye Billy Woodcock umuyobozi wa PHC umuryango mpuzamahanga utegamiye kuri leta utanga ubufasha mu bijyanye n'ibikorwa remezo bya internet baganira ku iterambere rirambye ku bikorwa remezo bigomba gufasha abantu kubona internet rero kuri uyu wa kabiri akaba yakiriye uyu mushyitsi usibye ibyo rero kuri uyu wa kabiri kandi Perezida Kagame yanabonanye na Dr. Rasina Zerbon umuyobozi w'inama y'ubutegetsi y'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ingufu za atomike na Dr. Fidel Ndahayo umuyobozi mukuru w'iki kigo mu byo baganiriye rero harimo akamaro k'ingufu za nikleyere ku hazaza ha Afrika iki kigo gifite intego yo guteza imbere ikoreshwa mu mahoro y'ingufu za atomike hagamijwe iterambere rirambye ry'ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage. Dukomeje amakuru yacu tubabwire ku rukiko rw'ibanze rwa Gasabo mu mujyi wa Kigali rwateye utwatsi icyifuzo cy'abagabo bane n'umugore umwe bari muri dosiye izwi nk'iya Dubai cyo kuburana bari hanze muri aba harimo rero abari abayobozi b'akarere ka Gasabo barimo Rwamuranga Stéphane wari meya w'aka karere ndetse na vice meya wiwe Mbera Bahizira Demokratie bakaba rero bakomeza kuburana bafunze uko ari batanu nta numwe wari uri mu rukiko ubwo bacaga abacamanza basomaga imyanzuro ku ngingo y'ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo urukiko rero rwavuze ko ibyavuye mu iperereza ryibanze bifite uburemere bwatuma badafungurwa mu rwego rwo gukomeza gukusanya imenyetso ku byaha bakekwaho gusa uwitwa Jean Baptiste Bizimana wahoze ushinzwe wari ushinzwe imyubakire yarekuwe kuko urukiko rwasanze nta cyaha kimuhama tariki ya 19 mata nibwo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu rwataye muri Mbi Stéphane Rwamurangwa wahoze ari meya wa Gasabo ndetse na Raymond Chrétien Mbera Bahizi wahoze ari vice meya w'aka karere ushinzwe ubukungu hamwe na Jean d'Arc Nyirabihogo wahoze ayobora ishami ry'ubutaka mu karere ka Gasabo ndetse na Jean Baptiste Bizimana wahoze ushinzwe yarashinzwe imyubakire muri aka karere hakaba n'umunyemari Jean Saimana uzwi nka Dubai uburana ku ruhare rwe azira gusondeka inyubako zo mu mudugudu w'urukumbuzi Rio Estate uri mu murenge wa Kinya mu karere ka Gasabo. Mu yandi makuru tubabwire ko abasenateri bavuga ko ibibazo birimo ubuvuzi budahagije n'uburezi bw'abana bafite ubumuga bukiri imbogamizi mu gushaka igisubizo kuri aba bana kugira ngo uburezi bwabo bugende neza inkuru irambuye turagezwaho na mugenzi wacu Fiston Felix Habineza. Ibi bibazo abasenateri bagize komisiyo y'imibereho y'abaturage n'uburenganzira bwa muntu bayibonye mu byumweru bibiri bamaze basura abafite ubumuga irya no hino mu gihugu ndetse bimwe na bimwe biragarukwaho na perezida w'iyi komisiyo Umuhire Adri. Abafite ubumuga bavurirwa kuri mituweli bavurwa inshuro imwe mu mwaka noneho yakenera kongera kwivuza bikamusaba yuko yiyishyurira ijana ku ijana kandi afite ubwisungane mu kwivuza gasanga noneho n'ababyeyi bafite abo bana bafite ubumuga mbese ubwo buzima bwo kugira abo bana bibatwara amafaranga menshi ku buryo usanga bari no mu cyiciro cy'abakene hari naho bashobora kugira amakimbirane nk'umugabo n'umugore ntibumvikane kubera umwana ufite ubumuga babyaye. Kuba ibi bibazo bigihari kandi ntibibonerwe umuti ufatika ni umuzigo ku babyeyi b'abana bafite ubumuga cyangwa abafite abana bavukanye izindi ndwara zisabwa kwitabwaho byihariye. Aba ni bamwe mu babyeyi bafite abana bavukanye autism. Leta nidufashe mu bijyanye no kwiga, idufashe mu bijyanye n'ubuvuzi, idufashe no muri sosiyete nyarwanda nyirizina kugira ngo babashe kumenya ibyo ari byo bakareba ubufasha bwagenerwa abo babyeyi niba ari amahugurwa niba ari counseling ibintu byo kubagira inama no kubafasha mu by'imyumvire icyo kintu kirakenewe kuko abantu usanga bagerageza kwimenya ariko akenshi ntibigenda neza kuko hari aho bigera ukabona birangiye no kuba banyegera bakanganiriza kubera ko hari igihe umuntu nyine abafite n'ikibazo yibaza n'impamvu zatumye wenda umwana mera gutya
Uku kwegerwa kw'ababyeyi no kubaba hafi kwa buri wese akamaro kabyo kandi gashimangirwa na Placide Mukeshimana inzobere mu buvuzi bw'indwara zo mu mutwe zituruka ku mitekerereze unasanzwe akoreye imirimo. Iyo umuntu wese atwita batekereza ku mwana waza bameze neza akamushushanya ari president akamushushanya ari minister akamushushanya ari igisubizo. Iyo rero umwana agize gutya akaza afite ikibazo niwe wa mbere urwara mbere yuko umwana arwara. Iyo amaze kugira ikibazo cyo mu mutwe gutekereza nyine urumva no gufasha wa mwana ntibiba bizakunda. Biba bisaba rero ko aherekezwa kandi bya hafi cyane kugira ngo azabashe no gufasha umwana kandi nawe amererwe neza. Uru ruhuri rw'ibazo byugarije abafite ubumuga biteganyijwe ko bizunguranwa ibitekerezo n'izindi nzego bireba zirimo Minisiteri y'ubuzima y'uburezi ndetse na Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu hagamijwe kubivugutira umuti. Abasenateri bagahamya ko mu bizakorwa harimo no gutanga ubujyanama. Ariko buriya senifite n'inshingano yo kujya inama, icyo tuba dushaka nuko tujya inama tukagira inama guverinoma ku byo tuba twabonye tukabiganiraho kugira ngo bikemuke kugira ngo twese tugere ku ntego twiyemeje nk'igihugu. Haba abasenateri ndetse n'inzobere bagaragaza ko nubwo hakorwa ibishoboka leta igafasha ku kigero cyiza abafite ubumuga, binakwiye ko abaturanye cyangwa ababana n'abafite ubumuga bakwiye kwirinda ihezwa iryo ari ryo ryose. Fiston Felix Abineza, I Kigali. Naho inzobere mu buhinzi zivuga ko bimwe mu bibazo byihangayikishije abahinzi by'umwihariko abato bishingiye kutabasha guhangana no gukumira ingaruka z'ihindagurika ry'ibihe, kutabona amafaranga ahagije yo gukora ishoramari rihagije mu buhinzi, bityo ngo ibihugu ndetse n'abafatanyabikorwa bacyo babyo bakwiye kugira icyo bakora kugira ngo bakemure ibyo bibazo. Umuyobozi mukuru rero muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ushinzwe igenamigambi Ingabire Chantal avuga ko nubwo hari ibibazo bigihangayikishije abahinzi ngo igihugu gikomeje guhangana n'ibyo bibazo kugira ngo babashe kubikemura birimo kongera ubutaka bwuhirwa. Mu bibazo rero nk'uko wari ubibajije hari kimwe kibangamiye cyane abahinzi hafi ya bose atari muri Afurika gusa ahubwo no ku isi yose, ni ikibazo kijyanye n'imihindagurikire y'ikirere aho usanga hamwe hari imvura nyinshi ahandi habonetse izuba ryinshi ahandi hari indwara ziturutse ku mihindagurikire y'ikirere. Icyo ni kimwe mu bibazo bikomeye byugarije abahinzi batoya ndetse no mu Rwanda, nacyo kiracyari ikibazo nubwo igihugu cyacu cyashyizemo imbaraga nyinshi kugira ngo kibafashe nk'uko nabivuze, ariko turacyafite imbogamizi ku bigendanye n'imihindagurikire y'ikirere. Hanyuma hari ikindi kibazo nanone kiri mu byugarije abahinzi bato, ni ikijyanye no kubasha kubona inguzanyo, kubona amafaranga bakoresha mu buhinzi, nacyo kiri mu bibazo biri bwigweho muri iyi nama nini. Ikindi nanone cyavuzwe ari nacyo kigize intego y'iyi nama ni ikijyanye no gutanga ubumenyi, kugera ku bumenyi na tekinoloji. Ku ruhande rw'u Rwanda hakozwe ibintu byinshi mu by'ukuri, hakozwe ibintu byinshi mu rwego rwo guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere, harimo nko kongera ubuso bwuhira bose twuhiraho. Iyo urebye ubona ko iyi myaka guhera nko muri 2018 aho twatangiriye gushyira muri mu ngiro iyi gahunda y'imyaka itandatu yo guhindura ubuhinzi, hashyizwemo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo twongere ubuso bwuhirwa. Twashyize imbaraga nyinshi cyane nanone mu buryo bwo gufata neza ubutaka dukoresha amaterase. Twashyize imbaraga nyinshi cyane mu kwigisha abantu uburyo bakoresha amakuru y'iteganyagihe. Ibyo ni ibintu byashyizwe imbaraga kugira ngo turebe uburyo twakongera ubushobozi bwo guhangana n'imihindagurikire y'ikirere. Dukomeje amakuru yacu tubabwire ko ikorwa ry'umuhanda cyapa adeperi murangi mu mujyi wa Rusizi ryatumye ibice byinshi by'umujyi bibura amazi, ndetse hamwe ibyumweru bibiri birashize nta n'igitonyanga cy'amazi kibageraho. Mu gukomeza rero gutekereza abaturage, hari abari kwibaza impamvu hatabashije gukurwamo amatiyo y'amazi kurindaho imashini ziza zikayaca abaturage bakabura amazi i Rusizi. Inkuru irambuye turagezwa na mugenzi wacu Janine Ndayizeye yafatanyije na Desire turi kumwe nayo. Tushokingiye epfo mu gishanga urumva nyine ni hatari. Ibice hafi ya byose by'imirenge ya Gihundwe na Kamembe amajerekani ntava ku mitwe, ni ukwirirwa bashakisha hari agasoko hose ngo bavome. Iwabo za robine zarumye ngo hashize igihe nta mazi. Ubwo rero tumaze hafi ukwezi, iyo aje aza nka nijoro iyo utegereje niho uyabona, nabwo wabona nk'ijerekani imwe akaba aragiye kuvoma hari akadasa.
giye gushaka amazi nyine ndabona kuko muri karitsiye mbone amazi jyabura kongera akagenda kongera akagaruka turwaneho rwose turiye kuno twabona amazi ahagije haraho anyuza amakaza rimwe na rimwe hari naho ngo harenze ibyumweru bibiri nta n'igitonyanga inzego ziri mu buyobozi bw'akarere ndetse na wasake ubwabyo babwira abaturage ko ngo bituruka ku ikorwa ry'umuhanda Carrefour ADPR murangi kuko ngo hari imiyoboro yangiritse nyuma y'icyo gisobanuro ngo bizizwa ko bikemuka vuba ariko bagategereza bagaheba tumaze ukwezi kurenga tudafite amazi batubwira yuko arore ya muhanda ko bapura bari gukora baciye ngo ibitembo bizana amazi ngo barabi ngo byaracitse bya kuvoma ari imbere ya gare jerekane tukahabanyunzi yaguhaye make imuhaye make muhamagana 3 hanije baguca 5000 biratugora cyane amafaranga aba menshi nimba ufite nk'inzu yawe giye kubaka usanga igiye ho amafaranga menshi cyane kandi bidakwiye uretse mu ngo n'ahandi hahurira abantu benshi harumye aha ni ku kigondera buzima cya Gihundwe naho ngo ibyumweru bibiri birashize kubona amazi bigoye mu gihe nyamara kwivuriro ari ahantu hatagombye kubura amazi ibi biratugora kuko kubona abantu bikorera amajerekani nyine bakayatwara ku mutwe cyangwa se ku magare yumva ari ikibazo iki kigo cyacu nabona ni kigo kinini ni kigo cyita ku bababaye kandi baba bakeneye kuko amazi natwe tuba tuyakeneye ingaruka biri kugira zatumye abaturage bibaza niba nta buhanga buhari bwari kwifashishwa ku buryo umuhanda ukorwa ariko n'amazi akagumaho twumva rero mu by'ukuri mu gihe hariho gahunda yo gukora umuhanda hakagombye kubaho n'uburyo buba bwarateganijwe kugira ngo amazi atabura mu baturage nk'uko n'abaturage bagiye babibwirwa mu minsi yose ishize umuyobozi wa wasake ishami rya Rusizi Ngamije Alexandre yasubiremo umunyamakuru ko bari gusana amatiyo yangiritse muri iryo korwa ry'umuhanda kuri inshuro nabwo yatanze igihe bizakemukira urumva ni ibintu bishobora gufata hari ukomena beto hari beto yumira nk'iminsi ibiri umunsi umwe bitewe n'ahakozwe nanone n'ingano y'itiyo tugereranije nko muri iki cyumweru hatageze izindi mbogamizi zigenda zakoma mu nkokora itangwa ry'amazi numva nta byaba bimaze gukemuka ku kijyanye n'ibikorwa remezo bikorwa ibindi bikangirika umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe ubukungu ndagije Imana Munyemanzi Rui avuga ko hariya byagoranye kubera aho imiyoboro inyura ubusanzwe ibikorwa remezo bikorwa bitabangamiye ibindi ariko kuri iyi kesi amatiyo yari ari mu muhanda hagati byari ngombwa rero ko abanza kuvanga mu muhanda hagati kugira ngo no mu gihe kizaza atazogera kugira icyo abangamira agashyirwa ku ruhande nk'uko ibindi bikorwa remezo byose bigenda byubakwa by'amazi ndetse n'ibikorwa remezo by'amashanyarazi bishyirwa ku ruhande rw'umuhanda ntabwo bishyirwamo hagati mu muhanda Rusizi ni umujyi ugenda ukura ugira abantu benshi n'ibikorwa byinshi by'iterambere bikeneye n'isuku ihagije ku buryo kubura amazi igihe kingana gutya biteye impungenge abawutuye ku buryo bamwe batangiye gusaba wasake ko yakwitabaza imbaraga zituruka n'i Kigali bigakemuka ariko ubuyobozi bwayo Irusizi buvuga ko bwihagije Shanine Ndayizeye mu karere ka Rusizi bakoze cyane Shanine Ndayizeye naho bamwe mu rubyiruko bahawe umenyi bwo mu butubuzi bw'imbuto baravuga ko umurimo w'ubutubuzi bw'imbuto ushobora kubateza imbere ndetse ukanahindura ubuzima bwabo n'imiryango yabo ese bizagenda bite witonze Providence Shadia arakomeza Iyo ugeze ahari gutuburirwa ibiti bivangwa n'imyaka kandi bitanga imbuto zo kurya uhasanga urubyiruko ruri mu kazi ko gutubura imbuto binyuze mu cyo bita kubangurira kuzireba n'ijisho ubona ko izo mbuto zitaweho niyo mucyo Denise numwe mu rubyiruko rukorera aha hantu akaba yararangije amashuri yisumbuye mu ishami ry'indimi n'ubuvanganzo akirangiza yasanze hari umushinga uri gukorera mu karere kabo afata iya mbere ajya kwiga gutubura imbuto Denise arasobanura uko bikorwa ufata igiti giteye kiri mu giho ukagira ukagikata uru rubuto ngiye gushyiramo nagari kimwe n'urunguru hanyuma ndabigenza gutya nite mfata iyi sentire aka gashishi twambiriza nyine niko twita sentire noroho nzirike ahantu ndi kuzirikana uburyo bwo kwirinda ko amazi yagira mwa mu giti kugira ngo urubuto rutazapfa noneho mu buryo bwo kwirinda ingaruka zaba kuri iki giti nafata aka gashashi
hanyuma nitenwikira ubwo ndabanshoje kubangurira. Denise kimwe na bagenzi be kuri bo nk'urubyiruko ngo kujya mu buhinzi ngo ntago ari ibintu bisebye, ahubwo ngo bari kubaka ubumenyi ndetse n'ubukungu bw'ejo hazaza, ngo kuko bafite inzozi zo gutera imbere. Ye nandukanye na wa mukobwa wirirwa ugiye na kintu akora, iyo ndanga ndi gukora mba ndi kwinjiza, mfite amafaranga ndi kubanga ndi kwinjiza ahantu runaka, nyine mfite save y'amafaranga nkorera. Nago guhinga bisebye ni ibintu by'agaciro kuri nyo kuko hari icyo bimarira. Ibi ngibi nyine nkorangaha birangiye, nanjye nago nahagarara ngo ndekere gukora. Nanjye nashaka ahantu hanjye nakorera ibi ngibi kuko ni ibintu byanjyariye inyungu bima amafaranga, urumva bihagaze nabamagaritse ibintu byose nago nyine nikeneye gukora. Ariko nakongera nanjye ngashaka ibyanjye biti nkakora, hanyuma wakomeza nkinjije amafaranga. Twagiye duhura n'abagoronome b'inzobere bakagenda baduhugura mu buryo bwo kuba twategura natwe ubwacu imbuto dufatanyije nk'urubyiruko. Ubu ngubu tukaba tuzi kuba twategura urubuto ruhereye hasi rukaba rugeze ku gihe cyo guterwa. Tukaba dufite inzozi z'uko niyo uyu mushinga uzaba wagiye tuzifatanya nk'urubyiruko tukaza kuba twakoresha amahugurwa baduhaye natwe tugakora amapepinyeri nk'aya ngaya. Denise avuga ko binyuze mu mushinga guverinoma y'u Rwanda yazanye mu karere k'iwabo ushyirwa mu bikorwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RAB ariwo kwipu ukaba ufasha abahinzi n'aborozi, ngo yahawe ubumenyi ariko kandi akanahembwa umushahara uyongera kuri bwa bumenyi ku buryo ubu ngo yatangiye kwiteza imbere. Njyewe iyo mpembwe mu mafaranga 45,000 inaha ingurube, ikibwana cy'ingurube kigura 15,000. Ngo arasevu y'amafaranga 15,000 nkaguramo ingurube, andi nyine nkashaka utuntu nanjye mu bigo bwanjye nayakoresha nk'utubazo twanyuma mfite nkadukemura. Umuyobozi w'akarere ka Kayunza Nyimazi Jean Bosco avuga ko uru rubyiruko rukwiye kumva ko guhabwa ubumenyi n'umushinga wa kwipu ari amahirwe akomeye, bityo ko bazanafashwa gukomeza kuyabyaza umusaruro. Uyu mushinga leta yahaye akarere ukaba urimo gushyirwa mu bikorwa, twe tubona yuko ari amahirwe akomeye, ari ugukomeza gukangurira urubyiruko, ari no gushyiraho ingamba zituma na bya bindi tumaze kubona biturutse muri iyi mishinga bishobora gutanga n'undi musaruro no mu gihe kiri imbere. Imbuto 100,000 arizo avoka, amapapayi, imyembe n'amatunda nizo ziri gutuburwa n'urubyiruko kuri iyi site, zikazatangwa mu mirenge itandukanye. Uwitonze Providence Shadia mu karere ka Kayonza. Urakoze cyane Shadia. Naho abaturage bakoresha umuhanda base Kirambo Butaro Kidaho barishimira ko nyuma y'imyaka isaga 5 imirimo yo kukora isubitswe kuri ubu yongeye gusubukurwa ndetse ugazashyirwamo na kaburimbo. Inkuru irambuye turagezwaho na mugenzi wacu ukorera mu majyaruguru y'u Rwanda ari Muhirwa. Abakoresha uyu muhanda barimo abagana ibitaro bya Butaro, kaminuza mpuzamahanga y'ubuvuzi kuri bose ya Butaro, abajya ku biro by'akarere ndetse n'abari mu masoko ya Kirambo na Base. Bavuga ko wagiye ugeramo kenshi imashini bakizezwa ko ugiye gukorwa ahubwo ukarushaho kwangirika. Bariteguye dutegereze ko bawukoze neza ngo turabona kaburimbo turebye dusangira imyaka ntirenze 10 aho. Nyine bari gukora bageze aho barahagaze ntibagaruka. Ubwo dutegereza turaheba turicara turatuza. Uko byagira ugomba gufata nk'umuntu uza nk'umufite moto kubera ko ari kugenda mu mikuku akaguca amafaranga arenzeho kuko aranyura mu muhanda mubi, ariko ari kaburimbo yayagabanya. Uyu muhanda uhora wangirika bitewe n'uko uri ahantu hameze nk'imibande hanyuramo amazi n'imiserege mu muhanda ntibayishyiremo igaragare ku buryo iratangira ayo mazi. Nuko tubayemo gusa nta kundi kora bagashyiramo mashini zigatengagura zigasiga ibitaka bikirimo cyangwa ibitengu byuzuyemo bakagenda amasuri yaza akabitwara. Nyuma y'imyaka isaga 10 bagirwa kuzashyirwamo kaburimbo guhera mu kwezi gushize imirimo yo gukora yarasubukuwe, imashini zirimo gukora buri munsi. Abasanzwe bawukoresha bishimira ko imirimo yasubukuwe ndetse bakaba bafite n'icyizere ko iwabo hagiye kugera umuhanda wa kaburimbo. Tuyitegereje igihe twitegereje igihe kinini cyane, ariko kubera ko turi kubona imashini zaje turabyiteze. Kubera ko mwora munagira yiteguye kugura akamoto nkazarangiza n'akamoto kari gukoramo, kuko imodoka zizaba nyinshi ziziyongera mu muhanda. Noneho na za zindi zatinyaga umuhanda kuza kuduhahira zizabona umuhanda zizi. Nimba uyu muhanda nk'umazemo amasaha 3
kaburimbo nimara kugeramo zaba ari nk'iminota 45 nizo gikoresha no kugenda gusa n'ahantu ko kuvona hamwe ni mu buryo bw'imihahirane urabona isoko dukoresha ni isoko ryo kuri base ni isoko ryo kuba mpuzamahanga bari naryo bari kuryubaka ari kurisana kuva mu karere ka Burera tujya mu karere ka Rwahira ni ibintu bizadufasha cyane. Uyu muhanda watangiye gukorwa uhereye kuri base ku gice cya Rurindo gihana imbibi n'umurenge wa Nemba muri Burera. Umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Nshimyimana Jean Baptiste aha icyizere abatuye aka karere kuko ubu imirimo yatangiye kandi ikaba irimo kwihutishwa abahereye mu byerekezo bibiri ukaba witezweho kwihutisha iterambere muri aka karere. Ubonye icyo zatangiye gukora ziriya mashini zirimo zirongeraho ingano y'umuhanda kugira ngo uzabe munini kurusha uko nk'uko rubivuze uko rusanzwe mbere kandi turumva nta mpungenge dufite ko badashoboye barashoboye twumva nta mpungenge zihari kuko tubona imirimo ibikorwa bizakorwa kandi imirimo igende neza kaburimbo iboneke. Uriya muhanda ufite byinshi uvuze mu karere kacu ka Burera bityo rero muhanda uzazamura ishishiro ubukerarugendo ikindi uriya muhanda uzafasha cyane mu gukora umusaruro niyo akarere kacu ka Burera kana akarere kera cyane kandi duhana n'imvura uburyo hera umusaruro w'ibirayi umusaruro w'ibigori ibishyimbo ingano n'ibindi bizafasha rero ko ubucuruzi no gukora umusaruro w'abaturage. Mu gihe uyu muhanda ureshya n'ibirometero 63 uzaba umaze kuzura niwo wa mbere akarere ka Burera kazaba kagize wa kaburimbo. Uyu muhanda urimo gukorwa na kompanyi isanzwe ikora imihanda ya Channel Road Constructor biteganyijwe ko imirimo yo kuwukora izamara imyaka 3. Ari Muhirwa mu karere ka Burera. Urakoze cyane ari Muhirwa. Naho ababyeyi bashyize abana babo mu ngomboneza mikurire baravuga ko bagiranyije na mbere izo ngo zitarabaho ngo bahamya ko abana babo bahinduye imibereho yabo ndetse bikanabarindira umutekano. Ibindi reka tubaze mugenzi wacu John Bica mu mpaka. Mu murenge wa Gatoro w'akarere ka Kirehe hari ababyeyi bamaze kohereza abana babo mu ngo mbonezamikurire bavuga ko byabagiriye akamaro kuko bituma bakora indi mirimo kandi abana babo bakabaho neza kuruta uko byari bimeze mbere izi ngo zitarabaho. Gahunda y'ingo mbonezamikurire idufasha ko abana bibarinda kurangara bigatuma abana bakura neza kandi nkurikije uko mubibona mu midugudu n'abana ubona ko bibarinda kuzerera kandi ugasanga no mu ibigo mbonezamikurire mu mudugudu bituma abana bakanguka mu bwonko. Ababyeyi bagize impinduka ye natwe tudabona umwanya murabizi ko turesha abana bakozi ariko imushyize aha ngomba wizeye uko baza kumufata n'imico ari buhakure bawumva byizeye neza. Ikindi cya kabiri impinduka ababyeyi bagize cyangwa se byafashije ababyeyi ubu mubyasigaye abasha no kujya mu murima kugira ngo agire ibyo abasha kwikorera adafite impungenge kuko mu giturage wamusigaga mu midugudu ugasa mwana arandaraye. Abana barya ku ishuri saa sita ntitugire natwe ikibazo ku babyeyi umubyeyi agakora imirimo ye uko bikwiriye nta kibazo tujya tugira rwose. Mbere kwirirwa mu rugo kw'abana byatumaga benshi bahohoterwa ariko ubu nta kibazo ababyeyi bafite baba bari hamwe mu ishuri bari kwiga bakurikirana amasomo n'abandi bana. Ingo mbonezamikurire zimwe ziherereye mu ngo z'abaturage aho ababyeyi bohereza abana kuva mu gitondo bakahafatira amafunguro kugeza saa sita ababyeyi baje kubatahana. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'Iburasirazuba Dr. Nyirahabimana Jean asaba ababyeyi kugira uruhare muri ubu burezi bw'abana. Ubutumwa twabaha ni ukwitabiriye gahunda y'ingo mbonezamikurire ababyeyi bafite abana bato bakumva neza yuko urugo mbonezamikurire rwashyiriweho kugira ngo abana barunyuremo bafashwe bakangura ubwenge bwabo ndetse hanitabwe ku mibereho yabo ku mikurire yabo. Ubwo rero ababyeyi bagiseta ibirenge turabakangurira rwose kubyumva no kubyitabira bajye barebera ku bandi babyeyi babyitabiriye uko abana bameze uko bitwara. Akarere ka Kirehe gafite ingo mbonezamikurire 694. Intego ako karere kari kihaye ni uko nibuze buri mudugudu wagira ingo mbonezamikurire 3 ariko intego ntiragerwaho kuko hamwe na hamwe abana bajya mu mashuri asanzwe. John Bicampaka, Televiziyo Rwanda, Ikirehe.
naho abaturage batishoboye mu karere ka Nyamasheke bari guhabwa amashyiga harondereza ibicanwa mu rwego rwo gukomeza kubafasha kubungabunga ibidukikije. Uretse ikibazo cy'inkwi rero zabuze, bamwe muri aba baturage baranemeza ko bamaze igihe bahangayikishwe n'ingaruka z'imyotsi iva mu bicanwa nk'ibyo ngibyo, ariko ubu ngubu bakaba babonye ubwo buryo. Teogene twibanire, reka atubwire ibindi. Bashyira mu inkwi mu kagari ka Buvungira mu murenge wa Bushekeri ho bamwe batangiye kuyabona. Biratandukanye cyane nta namahuriro. Irishyiga ni ryiza, ni rya kijyambere, ntaho rihuriye na rya rindi ryacu twakoreshaga. Ushyiramo udukwi dukeya tugacana rumwe, ubundi umuntu akarya vuba kandi byihuse. Aya mashyiga yadufasha rwose, arashyuha nuko dutoraguye nyine bishya vuba. Amashyiga rwose twarayafashe, twarayafashe rwose acanaho neza, rwose ameze neza, ibiryo bishya neza, n'ukuri imyotsi ntitwica. Abajyanama b'ubuzima ikintu bidufashije ni uko nta muturage uzongera kwicwa n'indwara z'uruhumekero kubera imyotsi n'ibindi bishobora gufata imyanya y'uruhumekero, kuba n'amaso ashobora gupfa kubera imyotsi. Cana rumwe rondereza ni ibisobanuro by'ukuntu abaturage batomboye muri bino bihe inkwi zabaye ingume, ariko kandi n'inzego z'ibanze nazo zikanongeraho ko biragabanya igitutu abaturage bamwe bari batangiye gushyira kuri pariki ya Nyungwe bayibarizamo inkwi nk'uko bivugwa na Nzayinamba Salomo, umunyamabanga nshingwabikorwa w'urwego rw'akagari ka Buvungira muri Bushekeri, kamwe mu tugari dufite igice kinini gikora kuri pariki ya Nyungwe. Nibyo, harimo no kurengera na parike ya Nyungwe, kuko abenshi bashakaga inkwi abana bakajya gutashya, ugasanga rimwe na rimwe abana basibye ishuri mu rwego rwo kujya gushaka inkwi. Kamwe n'abandi baturage bajya muri parike ya Nyungwe ugasanga bigerageza kuyangizwa. Rero ni mu rwego rwo kurengera parike ya Nyungwe mu kugira abana badasibishwa ishuri bagiye gushaka inkwi, ni muri urwo rwego rwose byose yo kugenda babikora kugira ngo babashe kubafasha. Kampani yitwa Delagwa isanzwe yita ku bidukikije niyo yayabahaye. Muri rusange abazayahabwa n'abatazayahabwa, ibizagenderwaho n'ibindi bitandukanye twabibajije Nitegeka Leonal uhagarariye mu karere ka Nyamasheke. Aya mashyiga ni ukuvuga ngo agenewe abaturage bose bo muri Nyamasheke, ni ukuvuga ngo abantu duha icyiciro cya mbere, tugaha icya kabiri, tugaha n'icya gatatu, keretse iyo harimo wo mu cyiciro cya kane niwe tudaha ishyiga, ariko abo ngabo bose turabaha. Kandi aya mashyiga nta kiguzi umuturage yishyura. Inyungu zacu ni uko twabona umuturarwanda cyangwa se umunyarwanda uteye imbere, umunyarwanda utacyurwaragurika, umunyarwanda utangiza ibikikije agakoresha iki, yakoresha inkwi nkeya, bigatuma natwe dutanga umusanzu wacu muke mu gihugu muri rusange cyo kubungabunga ibidukikije no kurwanya za ndwara zo guhumeka ya myotsi. Muri iki gihe benshi ntibabasha kwigondera igiciro cy'ibicanwa. Umufuka w'amakara hamwe haraho umaze kugera ku bihumbi bibarirwa muri mirongo. Gaze nazo ziracyari mu basirimu gusa, kandi nazo benshi bavuga ko zigihenze cyane. Rumwe rero iracyari kimwe mu bisubizo kuri benshi. Teogene twibanire i Nyamasheke. Urakoze cyane Teogene twibanire, naha dusoreje amakuru yacu. Reka nshimire Fidele za imbuto mfashe, ndakeka ko mu kanya n'ubundi tuza kuba turi kumwe. Fidele, nibyo? Ego, nibyo, naho mukanya sambiri aho tuza kuba turi kumwe, amakuru arambuye. Bye.